nakwita nabyita nko guhinduka k'umuntu ariko akundi wenda abantu bajya bavuga ngo umuntu arahinduka igihe kiragera umuntu akisobanukirwa cyangwa se akajya mu nzira zitari nziza wenda sinzi uko nabyita umugore wanjye nitaga ko ari umugore nkunda numva ko nta n'ikintu kibi wenda yangirira cyangwa nanjye namugirira yaje kumpinduka mu buryo buteye ubwoba njye najyaga navaga kuri ka kazi k'amanywa nkajya mu kijoro abanzi ngo nsize umuntu mu rugo kumbi namara kugenda nawe akigira mu bye ukuri kumva ubwo yari amaze guhinduka nyine amaze guhinduka akajya mu bye gute nawe yajyaga mu kandi kazi wenda ku giti cyo ashobora kuba yarakitaga akazi ariko njye sinakita akazi kuko kari akazi katamuhesha agaciro ni kuvuga ngo ni kenshi nahamagarwaga n'abantu nk'umuntu umuturanyi akampamagara ati se ko mwagiye mukaba mwasize mukingiranye abana aba bana nibwo bari kurira nibahira mu nzu bizagenda bite kumbi njye nzi ko nagiye mu kazi musize mu rugo we agahita afata iya mbere akajya he akigira mu kabari se ugiye kujya he ko ndeba woze wambaye neza ugiye kujya he aho ngiye ntabwo wakureba ntabwo handeba kandi uri butahe ukansanga mu rugo ari njye uri butahe ugasanga ntabwo handeba dufitanye abana bangana gutya urabataye urambwiye ngo ntihandeba ngo ntabwo hakureba uko ubu ngubu ngo hari abana ngo twiganye ngo ngiye kujya kubareba ngo tumaranye igihe kinini cyane tutabonana ngo ngiye kujya kubareba nko mu masaha moya ukumva nta mugore ushobora kurenza saa moya uko biri kose ataragira mu rugo we yasize abana batoya kabure kukubwira ngo yari yagiye ubwo umugore ntiyagaruka saa moya ziragera saa mbiri ziragera saa tatu bigeze nko mu masaha atanu nibwo nawe nagiye kumva ngo umuntu arakomanze ndakingura mubajije arambwira ngo umva ijambo yambwiye nkumva rirambabaje mu buzima bwanjye yambwiye ngo umva ngo wa mbwa we jya usigana n'abana bawe ngiye undeke ibyanjye ntibikureba niko yambwiye akubwira ngo uri imbwa ambwira ko ndi imbwa ngerageza guhamagara uwo nakwita muramu wanjye ubwo ni musaza we nakwihangana binaniye pe avuga nawe kugira ngo ariko reka tutari twakomeza uretse kujya mu kabari gusa akagenda ukanakeka ko yaba ajya mu bandi bagabo wowe wigeze ubona ikimenyetso cy'uko yagiye mu bandi bagabo buriya rero bajya bavuga ngo nubwo atari byiza kureba wenda muri telefone y'umuntu ntabwo aba ari byiza ariko telefone y'inshuro nyinshi nabaga nyirimo nabonaga za voice note zo kuri whatsapp ziwe zumva ibyo zivuga so nkareba amafoto nkareba ama sms bamuhaye ibyo byose nabibonaga ntabwo yandikiranaga nabo naho bahuriraga naho utubari yajyagamo twose nabaga natubonye kuri whatsapp iyo babaga babishyizeho bakandikira naho bahurira nibyo bagiye bakora uko byagenze niba bishimye cyangwa batishimye byose nkabibona kiriya hagati aho kimbabaza kugezana n'uwenda cyaba cyanatumye wenda nza no kuri izi mikoro zanyu na kamera si byo ni ikibazo cy'abo bana ni ukuvuga ngo niba utandukanye n'umuntu ko gutandukana ni ibintu bibaho nta n'ubwo nanjye wa mbere bibayeho ariko se niba utandukanye n'umuntu ntabwo uba utandukanye n'umuryango wawe si byo ntabwo utandukanye n'abana ntandukanye nawe ariko sinandukanye n'abana niba umuntu atakumva ko abana ushobora kubabona ngo basuhuze ugire ibyo ubagenera nk'umubyeyi ugire uburyo ubaganiriza nk'umubyeyi wabo no kwihutira kujya kurega kuko ushobora no kujya kurega wenda uzi ngo niho ikibazo cyawe kirakemukira ugasanga ahubwo nabwo bikomeye kurenza uko wabitekerezaga ko byakomera bishingiye ku iki ukuntu mvuga ko byakomera njyewe bigeze kujya bamamagara bene wabo kuko nyine ngo ni abantu nyine bafite amafaranga bakomeye pe ntabwo ari abantu boroheje wenda ushobora kuba wumvise mbavuga ngo bene wabo ukagira ngo ni abantu boroheje ni abantu bakomeye bafite amafaranga bakize bigaragara njyewe bigeze kumamagara
bantera ubwoba bambwira ngo mva ngo wowe ni wongera kugera guhamagara ubaririza ibyo bibazo ngo ahantu tuzagushya ntabwo uzahikura reka nizere ko umeze neza nizere ko mukomeye mushima nyagasani utameze neza dukurikiye ku impamvu z'ubuzima tubamo bwa buri munsi ihangane ariko none usenge kuri twe zacu turi kumwe n'umuntu tugiye kuganira n'umupapa abana ndetse atari bakeya reka tumuhe ikazi tugwahe ikazi koze mbanje gusuhuza abadukurikiye kuri iki kinyamakuru cyanyu Baraka TV mbanje kubasuhuza cyane njye nitwa Cyiza Elisa nkaba ndi umupapa w'abana bane ariko abo bana muragenda muraza kumenya impamvu wenda tutari kumwe impamvu nifuje gukora iki kiganiro abadukurikira bagenda babibona yego Cyiza hari umuntu wakibazo dukurikiye ku isura cyari mutoya kibazo nyine kuntu abana bane bahise bagira washatse ryari njye rero ku bijyanye no gushaka kwanjye ni ibintu utabona uko usobanura ariko reka mbicemo muri make wenda ntacyo n'abadukurikira babimenye ushobora kumbona akavuga turiya muntu umusore arabeshya ibiki n'ibiki njyewe nagize imyaka 17 mfite umugore yego umugore so turabana mu buzima butoroshye turashakisha biranga rimwe bigakunda ubundi bikanga ariko nyuma tuza kujya gutya turanabyarana umwana wa mbere kugira ngo mushaka ari muri bato byagenze bite ki so reka nsubire inyuma ho gato kugira ngo dushakane turi bato njyewe nari mfite ahantu nkora muri uyu mujyi wa Kigali nyine nawe ariho akorera tuza guhurira mu kazi gutyo bimwe by'abantu nyine bato tuza guhura turakubagana turaryamana birangira duteye inda mvugana umugore wanjye ntago nareka umwana wanjye ngo ajye kuba mu gasozi wenda abeho nabi nanjye mfite uburyo nakabaye ngira icyo mufasha niko kuvuga ngo umugore aze mu rugo tubane turabanye ku myaka 17 ababyeyi babashyigikiye baravuze ati mubane ya ababyeyi harimo babyemeye bamwe barabyanga ako si ngombwa ko dusobanura ngo ni ruhande runuru cyangwa se ngo ni urunguru sibyo ubwo rero twarabanye tuguma turashakisha ubuzima ubuzima bigeraho ushaka gukomeza kugorana so n'akazi nakoragaho nza guhagarara kumva niko ingorane zikomeza zizamuka umugore agira gutya nawe aho yakoraga nawe arahagarara bikomeza biba bibi ngo tubaho gutyo muri ubwo buzima nyine yego nyuma tubyarana undi mwana babaye babiri muri bwa buzima nyuma nabwo bisa nkaho biciyemo gake dutangiye gusenga Imana igiye ibikora neza mo gake gake itangiye kugenda ibikora tuza kubyarana impanga ngo abana bahita baba bane ndashobora kumva ngo afite abana bane akagira ngo wenda nagiye mbyara gutyo umwe ku mugore umwe ni abana bane azi abantu benshi ubu ntibajya muhura bakagira ngo uri umusore ngo benshi babyibazaho ahubwo niba bwe ngo ufite abana bane ntibajya banabyemera ahubwo usanga kubibwira umuntu ari ikibazo kugira ngo abyumve mbese biragoye ariko ku muntu ubizi ntabwo abyibazaho cyane warashyushye rwose ni ya maraso y'abatonyi ariko ni amaraso y'ubuto iyo utagize umugisha ngo uba ukuriye ahantu habikurinda cyangwa se agira ntawe utabikora biterwa n'abo dukuriye n'abo dukurira mu biganza ariko aho ushobora kubura ahantu hagufavoriza kubikora ibyo nta gitangaza kirimo hanyuma umugore murabana mubyaranye abana bane ubwo abana bane ubwo se mukuma 17 umugore yari afite ingahe umugore yarandutaga imyaka ingahe yarandutaga we nafite 17 wafite muri 20 gutyo mba ntago ntabwo yandushagaho myinshi cyane yakurushaga itatu yandushaga imyaka itatu niyo myaka rero
dukubyana abana bane cyari bimeze bite ubuzima bwa bifashe bite urukundo bajya bakunda kuvuga ko umugore buri uruta umugabo nyina bamurusha ubwenge rimwe na rimwe akaba atamuha icyubahiro nk'uko umugabo akwiye uwe byari bimeze bite so sinemeranwa nabo babivuga uko babivuga njyewe nkurikije uko nagiye mbibona nuko byagiye bimbaho ntabwo nemeranwa nabo kuko nta kuntu umuntu ashobora kukuruta ariko ntabwo yakurusha ubwenge nawe utekereza ntabwo umuntu ashobora kuza ngo agukoreshe iki ngo nuko akurusha ubwenge oya njyewe ni ukuvuga ngo nabaga nzi ko ngomba kwita ku rugo rwanjye mu buryo nshoboye nyine so nawe akagira izindi nshingano ziwe zimureba ku giti cye nawe agomba gukorera abana cyangwa se agakora n'urugo rwe yego abanye rero mubyanye abana bane yego duciye muri make uko mwabanaga so nyuma rero reka tugaruke ku dusimbuke wenda ibyo kuba twarabanye tube tubishyize ku ruhande dukomeze ubuzima bw'imbere yabo yo kubyarana yabo bana bane sibyo abo bana tukimara kubyara izo mpanga ukumva umugore byaje kuba ikibazo nyine ubuzima bukomeza no kwanga gutyo nyine ariko Imana iraturengera abana bageraho barakura bigenda neza mbese muri make ariko nyuma sinzi niba nabyita nko guhinduka k'umuntu ariko akundi wenda abantu bajya bavuga ngo umuntu arahinduka igihe kiragera umuntu akisobanukirwa cyangwa se akajya mu nzira zitari nziza wenda sinzi uko nabyita umugore wanjye nitaga ko ari umugore nkunda numva ko nta n'ikintu kibi wenda yangirira cyangwa nanjye namugirira yaje kumpinduka mu buryo buteye ubwoba umugore uri kumva nabatangiye nkubwira ko ubuzima bwaje guhinduka nararebye ndavuga nti amafaranga ndi gukorera nta kintu yamarira urugo kumve ngo nakoreraga 30,000 30,000 muri uyu mujyi wa Kigali guhaha kurya kugira gute umva byari ikibazo no kumenya igikoma cy'abari abana ubwo nza kugira gutya ndavuga nti noneho reka nze nkore utuzi tubiri njye nkora amanywa nkore nijoro ndebe ko ubuzima bwagira icyo buhindukaho ubwo nibwo naje kwigira inama njya mu irondo ry'umwuga nkajya mva kuri ako kazi nkajya no mu irondo ry'umwuga nagenda bikora byajyane yego nyine nagiraga ibitotsi nyine kuri urumva ko nanjye sinaruhukaga byari ibintu mbese wumva ko biteye ikibazo ariko iyo uri gukorera urugo rwawe ntabwo ushobora kureba inyuma icyo uba ureba ni ukureba imbere aho ukura ibyo gushyira mu rugo rwawe rukamera neza wenda mu buryo bushoboka bwose ubwo rero njye najyaga navaga kuri ka kazi k'amanywa nkajya mu kijoro nkaba nzi ngo nsize umuntu mu rugo kumbi namara kugenda nawe akigira mu bye ukuri kumva ubwo yari amaze guhinduka nyine amaze guhinduka akajya mu bye gute nawe yajyaga mu kandi kazi wenda ku giti cye ashobora kuba yarakitaga akazi ariko njye sinakita akazi kuko kari akazi katamuhesha agaciro ni ukuvuga ngo ni kenshi nahamagarwaga n'abantu nk'umuntu umuturanyi akamamagara ati se ko mwagiye mukaba mwasize mukingiranye abana aba bana niko bari kurira nibahira mu nzu bizagenda bite kumbe njye nzi ko nagiye mu kazi musize mu rugo we agahita afata iya mbere akajya he akigira mu kabari gushaka abagabo ahita mu kabari gushaka abagabo nuko ari kuvuga waramusigaga ugasanga yafunze inzu n'abana barimo bakaguhamagara abaturanyi abana bari mu nzu bonyine kandi wowe wasizemo umugore n'abana ko icyo gihe nakoreraga hano mu gakinjiro ka Gisozi ntago urabona kuva mu gakinjiro ujya hano ku kibanza ntago hari kure haramamagaraga akamoto nkagerayo nkareba ibyo bambwiraga niba ari byo koko njye nabyigenzura inshuro zirenga ebyiri ariko mbigenzura ntazi ngo aba yagiye
Jewe inshuro ya mbere ubigenzura se wamweretse ko wabimenye. Oya? Kuvuga ngo umuturanyi yarampamagaye. Ndagenda njya mu rugo. Ndeba fata urufunguzo nyine ndakingura ndinjira. Sanga utwana kumva twatundi tw'impanga twari duto ariko turi kure kwa kundi utwana dukanguka nyine tukabura umuntu hafi aho tukarira. Ubwo ndakingura nsanga twanasohotse twicaye muri salo. Ndagenda ndongera ndaturyamisha turaryama nanjye nicara muri salo ntegereza ko umuntu aza ndaheba birangira mpamagaye ku kazi aho nari ndi gukorera ndababwira rero ngiye murabizi ko bampamagaye ngiye mu rugo kubera ikibazo gihari nsanze nta muntu uhari ntago nanjye nahasiga honyine reka mbe mpagumye ndebe ko umuntu ari bugaruke. Nicara usanga abana bari muri salo bonyine twariza nyine twabuze udohoza tuva mu cyumba tujya muri salo. Nuko urategereje hot wenda umuntu ari buze kuza. Ubwo narategereje bamumagaye saa munani hafi oya ari saa saba kuko nagezeyo saa saba n'igice saa munani ndategereza mbura umuntu saa cyenda ziragera bigeze nko mu ma saa kumi n'imwe ubwo nabonye umuntu atashye saa kumi n'imwe ntaha ntazi ngo avuye he se byagenze gute umuntu aza nawe ubwe atazi ibyo arimo nawe acyuwe n'abandi bantu yaje acyuwe n'abandi bantu ese muri make urumva yari yasinze acyuwe n'abandi bantu uvuga rero ibi bintu nta kintu nabikubazaho genda uryame tuzabiganiraho ejo turebe ukuntu twabikemura niba ari ibishoboka niba bidashoboka ubwo tuziyambaza n'imiryango wenda igira ukuntu bigenze. Umugore niba yarumvise mvuze gutyo akumva ko wenda hari namenye ibyo yari yagiyemo akumva ko wenda bibaye bibi we yese yitanguranwa ahamagara imiryango ye arayihamagara arayibwira ngo nagiye njya mu kazi sinataha amafaranga nakoreye ngo sinayacyuye ngo sinayamuhaye ndamubwira nti wowe ibyo wakoze nta kibazo wabikoze ku giti cyawe ariko ibyo urimo abaturanyi barabireba nta kugeza ubu ngubu nta makuru njyewe ndi gufata kuri wowe ariko ubu ngubu ngiye gufata umwanzuro akazi kamwe ngahagarike nkurikirana abana banjye kuko ndabona aribo bababaje aho kugira ngo nkurikire amafaranga menshi nabo nakoreraga n'undi bapfe batanayariye reka nkorere make ariko nkurikirane n'abana banjye. Umugore tubyanzura gutyo akazi kamwe nakoraga nijoro ndagahagarika nkora ko ku manywa birangira ntangiye gukora ku kazi ko ku manywa konyine nyine urumva ko ubuzima bwari bumaze kuba hatari umugore amaze kwigira mubi cyane ubwo umuntu aza kumpamagara ambwira ati rero menya amakuru yawe nsanga ibi bintu koko bitari ngombwa ko uguma ku kazi kameze gutya reka nguhindure ngo akazi nubwo kaguhemba make ako uzajya ugakora utahe mu rugo ukurikirane n'ibibazo biri mu rugo iwawe nta kibazo icyo gihe uwo muntu yampaye akazi nabwo ni make yiyongereyeho ariko navuga ko yamfashije aho ari hose ndanamushimiye wenda ashobora kuba anakurikirana iki kinyamakuru aho ari hose ndamushimiye ni umugabo yitwa Michel akorera abashinwa twahuriye ku murenge gutyo gusa nyine yumvise ibibazo byanjye yahitamo akazi gutyo icyo gihe akazi yampaye kandi mbaga 50,000 hano Kacyiru munsi ya Minagiri ubwo rero akazi ndagatangiye nkajya nkora ntaha rimwe na rimwe nawe ntagiye mu kazi nkabona umugore agiye muri dushe aroze akubisemo imyenda nyine yari yaraguze imyenda we buriya iyo umuntu amaze guhinduka hari ibintu byinshi bihinduka kuri we yarahindutse ku buryo n'imyambaro yambaraga ayihindura niba umuntu wari umuzi ko yambaraga akikwiza ukabona ni umugore koko uri mu rugo akaba atangiye kwambara utuntu tugera mu matako ubwo uwo muntu bwo kumbwira ko
hari icyo batakugaragarije nacyo batakweretse ubwo rero gutyo muri weekend kuko abantu sinakoraga muri weekend yagiraga gutyo agahita yoga akambaraga kwitamo twatwenda twe kicara muri salon nk'iminota nka 20 gutyo sinzi byabaga be yarimo none ngewe nkamubaza nese ugiye kujya he ko ndeba woze wambaye neza ugiye kujya he aho ngiye ntabwo akureba ntabwo handeba kandi uri butaho kansanga mu rugo ari ngiri butaho gasanga ntabwo handeba dufitanye abana bangana gutya urabataye urambwiye ngo ntihakure ntihandeba mu ntago akureba uko ubu ngubu ngo hari abana ngo twiganye ngo ngiye kujya kubareba ngo tumaranye igihe kinini cyane tutabonana ngo ngiye kujya kubareba yemwe yambwiye n'amazina yabo bavuga nta kibazo ariko si ngombwa kubasobanura ubwo ntabwo ntese ugiye kubareba he ibyo ntibikureba ariko mbabarira cyane okay ariko nugenda wibuke ko hano hari imirimo ikureba usize n'abana uze karutahe kare ariko si ubundi nkawe ngo unshakaho iki mbese mbona tugiye guterana amagambo ndavuga nti genda nta kibazo ubwo nuba n'ukwiye kwita ku muryango wawe nawe urataka umugore ndamuretse aragiye so bigeze nko mu masaa moya ukumva nta mugore ushobora kurenza saa moya uko biri kose ataragira mu rugo rwe yasize abana batoya kabure kukubwira ngo yari yagiye ubwo umugore ntiyagaruka saa moya ziragera saa mbiri ziragera saa tatu bigeze nko mu masaa tanu nibwo nabo nagiye kumva ngo umuntu arakomanze z'ijoro ndakingura mubajije arambwira ngo umva ijambo yambwiye nkumva rirambabaje mu buzima bwanjye yambwiye ngo umva ngo wambwawe jya usigana n'abana bawe ngiye undeke ibyanjye ntibikureba niko yambwiye akubwira ngo uri imbwa ambwira ko ndi imbwa ngerageza guhamagara uwo nakwita muramu wanjye ubwo ni musaza we ndamuhamagara muhamagaye yarambwiye ngo umva ngo icyo nzi cyo wowe icyo nzi cyo ngo icyo nzi cyo wowe ngo yamaze kutubwira ko wowe ubwawe ari wowe wamunaniye nasanga ababwira ko namunaniye mu buhe buryo ngo ndamubwira nese ababwira ko namunaniye ubundi mu buhe buryo niba mukunda kuganira akababwiza ukuri gutewe adashobora kubabwira icyo namunaniyeho namwe muze mucyumve ese munatwunge nk'umuryango dusubirane tumererwe neza nyine ibintu bisubire mu buryo yambwiye ngo umva ngo niba narakunaniye icyo wakora cyo ni iki ngo uzamureke abukwe ngo nawe ubukwawe umusaza we se yari afite imyaka ingahe yavuze umusaza we ni mukuru nawe afite umugore afite urugo arubatse nubwo nese koko ni wowe umbwiye gutyo ni sawa ubwo ni uko bikwiye kugenda wenda wasanga ari uko mwabyanze ugiye nkaba ntari mbizi usanga mwaramfatiye imyanzuro ntari wenda ndamenye muramenyesheje umugore akikubwira ko uri imbwa ubu byo akiri bito ni ukumva umuntu mumara iyo myaka mwabanye muri batoya wenda ntumva iryo jambo akimara kuvuga ati wa mbwa yegera abo bana bawe sumva nkubwire yarambabaje bikomeye cyane ariko ku mutima ndongera ndatekereza ndavuga nti nawe kuba bimbwiye wenda ntabwo ari wenda n'ibimurimo cyangwa se n'izo nzoga yanyweye asanga arizo zimukoreyemo ikintu cyaje kumbabaza ni uko yongeye akarisubiramo iryo jambo noneho atasinze arimbwira ari ku manywa akubwira ate yari arimo arafura imyenda nsohora imyenda nyishyira hanze nanjye yanjye ndamubaza ntese wamanaguriye izi nkweto ko ngiye kugenda bikagira vuba nkihuta ko bari kunshaka aho ngiye kujya numva ngo wambwawe narakubwiye ngo tumenye iby'urugo rwawe umenye iby'abana bawe n'ikindi cyose kikureba ukimenyere gihe nta kintu gipfana nawe ndavuga ni koko bya bintu birakomeye biri seriye mbese hari uwakwibaza mwe mu minsi ngo byaba bimeze bityo washoboraga kuryamana nawe nk'umugore n'umugabo ariko urukumva niba
umuntu yikora akagenda gutya atavuze wewe ntushobora kubigiramo ikikanga wamuvugisha ukumva ashaka kuvuga ukumva nibyo akubwiye nukugutuka nukukubwira nabi aho ngaho nawe ugiramo ikikanga ukumva nubwo waba wenda wanabishakaga ntiba bigikunze bitabyanga ubwo njye ni ukuvuga ngo ubundi byasaga nk'aho mbana nawe ariko tutabana ubwo nyuma haje kubaho ikibazo biba nkasanga ari nka saa cyenda gutyo z'ijoro z'amanywa nari mvuye mu kazi nje nsanga hari abandi bagore bagendanaga naje nsanga nyine bicaye muri salo bari kureba televiziyo nta kibazo bafite ndavuga nese mwakwihanganye gato ko mubona kuko twabaga mu nzu y'icyumba na salo ntabwo yari inzu nini cyane se ko mubona iyi televiziyo iri gusakuza ko bari bashyizemo volume nyinshi cyane kandi abana baryamye ndavuga nese ko muri gusakuza mwagabanyijeho gake n'abana bagasinzira ba bagore bahagurutse ahari njye bashaka bakaba bambwira bate se ubundi wowe uratubuza uwadusigiye televiziyo ahari uratubaza iki abagore bari bari mu nzu wabatarimo wowe yari ariha yari agiye hanze njye ninjira mu nzu ndavuga nse mwagabanyije mukayireba gakeya mukareka abana bagasinzira bambwira n'umujinya mwinshi ati umva wowe uratubaza iki ko uwadusigiye televiziyo ahari waba yari wubibwira twebwe uratubaza iki ndasohoka ndamubwira rero bongeye gusakuriza abana areke baryame kuko ukeneye kwishima nabo bakeneye kuruhuka kandi urabona ni abana bato uzi neza ko kubasakuriza atari ibintu byiza umugore wanjye arambwira ngo mva ariko rero ngo sinzi ikintu nshakaho ngo ntabwo nzi ikintu nshakaho pe ngo ubu utangiye kunyiyenza aya masaha ndetse ndakwiyenzaho gute ibyo ngo ubwese ibintu byumvikana umugore wanjye arambwira ngo mva ngo nubwo wayiguze ukaba hanari iwawe kuko nk'uko bivuga ntabwo ufite uburenganzira bwo kubuza abantu gukora ibyo bashaka niba nakubwiye ngo ujye umenya ibyawe sinzi impamvu utajya wumva ntuzi impamvu ntajya numva nakoze iki nahamagaye uwo nakwita mba ni nyina wabo yanga kumfata ubwo ni nyoko bukwe mu rusange mpamagara uwitwa nyirasenge we atuye hano za Kacyiru ndamuhamagara muhamagaye nawe ambwira n'umujinya mwinshi arambwira ngo mva se ngo nimba bari kureba televiziyo ngo icyo ni ikibazo mbese basi gusakuriza abana urumva ari byo byiza kuko tuno twana ni dutoya nawe urabizi urabizi neza ko twavutse n'igihe kitageze sibyo kandi nibwo nabo bagakwiye kugira gute kuruhuka tukaba uburenganzira bwabo we ngumva umva mugabo ngo ibyawe n'umugore wawe ntabyo nzi ngo sinshaka no kubijyamo ngo nubona kunaniye uzamwirukane sawa ngo urukumva impande zombi zose zari zigiye zimaze kugenda zingaragariza uko ziteye mbese muri make bashobora kuba barakwizeho ntubimenye ko bakwizeho ukagenda ubasanga kandi ibyawe bamaze kumva ari bibi ntawe ukeneye kugutega amatwi ashobora kuba barakwize wowe ntubimenye kuko we ikigaragara cyo ashobora kuba yarabikoze gutyo yamaze kubabwira byose akabibabwira avuga kuri mubi noneho ikintu giteye agahinda ni kimwe wenda turekeye kuko twagiye tubana ko wenda ni ibintu bigoranye cyane wenda ushobora kubivuga gutya umuntu wenda bitabayeho akumva ko atari byo cyangwa se bidashoboka ikintu kibaje rero ni kimwe umugore twaje kugira gutya nyine tiye mbona kwihangana binaniye pe ndavuga nawe kugira ngo ariko tutari twakomeza uretse kujya mu kabari gusa akagenda ukanakeka ko yaba ajya mu bandi bagabo wowe wigeze ubona ikimenyetso cy'uko yagiye mu bandi bagabo buriya rero bajya bavuga ngo nubwo atari byiza kureba wenda muri telefone y'umuntu ntabwo aba ari byiza ariko telefone y'inshuro nyinshi nabaga nyirimo nabonaga za voice note zo kuri whatsapp ziwe zumva ibyo zivuga
So nkareba amafoto nkareba ama SMS bamuhaye byo byose nabibonaga nabo yandikiranaga nabo naho bahuriraga na utubari yajyagamo twose nabaga natubonye kuri WhatsApp yabaga babishyize bakandikira nabo bahurira nibyo bagiye bakora uko byagenze niba bishimye cyangwa batishimye byose nkabibona umugabo akaba yamwandikira akamubwira ati uno munsi wanshimishije byose nabibonaga bimwe nkabyumva muri voice note rimwe na rimwe kumva bari no kumvugaho kumva nk'umuntu arimo aravuga ati buriya uriya mugabo wawe ubundi bwaba gufuhira ababona gushoboye twebwe tugushoboye reka tugire ibyo tugukorera kuko nguwo ntagashoboye niba nta mafaranga ahagije afite nihorere wege uzatugushimisha kuko nicyo tubereyeho amafaranga yacu niwo ukwiye kuyarya ibyo byose nabyumviraga rwose ariko ugasanga nyine muri bwa buryo bwo gukunda umuntu ukamukunda wowe usa nkaho wibagiwe niko navuga ibyo nkabyirengagiza nkavuga ni wenda igihe kizagira ahinduke handi n'abaturanyi bambwiraga bati ariko wa mugabo we ubona wowe uyu mugore wawe nucunga nabi nawe ubwawe bazakwicira kuko ibintu birimo ntabwo bizi noneho niba ariko mubibona njye ntabwo ariko mbibona mba mbona igihe kizagira agahinduka pe ngoma nibaza gutyo umuntu azahinduka so biranga nk'icyo wigeze kubona bagenzi bamwohereje kumva rwose ukutse umutima nk'ibintu nabonye nkahita mbona ko ibintu koko byakomeye ni amafoto bari bifotoye bari ahantu ntabwo bari mu cyumba bari bari ahantu nyine ahantu mu kabari barifotora bari gusomana amafoto nyine barayapostinga banashyize no kuri WhatsApp icyo gihe niyo foto nabonye numva muri njyewe inkuye umutima mfata umwanzuro wo gutandukana nawe ndamubwira nti nubwo dutandukanye ikintu na kimwe cyawe ngomba kugutwara ibintu byose uzi biri aha ngaha n'iby'abana bigumane nafashe ipantaro ebyiri zishyira mu gikapu ndagenda nawe ntiyari azi ngo ndagiye kuko nagiye ari nimugoroba njya gukodesha inzu ndagenda inzu ndayikodesha nijyamo inzu urikumva nta kintu na kimwe nari njyanyemo nagiye mu nzu ari ya myenda gusa njyanye yonyine njya gushakisha ubuzima kundi ubona ibikoresho byo mu nzu ndabibona ndangije nkomeza ubuzima nyine bubaho kugeza na n'ubu aya magingo aya ngaya ariko ikintu kiri hagati aho kimbabaza kugeza na n'ubu wenda cyaba cyanatumye wenda nza no kuri izi mikoro zanyu na kamera sibyo ni ikibazo cy'abo bana ni ukuvuga ngo niba utandukanye n'umuntu ko gutandukana ni ibintu bibaho nta n'ubwo nanjye wa mbere bibayeho ariko se niba utandukanye n'umuntu ntabwo utandukanye n'umuryango wawe sibyo ntabwo utandukanye n'abana ntandukanye nawe ariko sinandukanye n'abana niba umuntu atakumva ko abana ushobora kubabona ngo basuhuze ugire ibyo ubagenera nk'umubyeyi ugire uburyo ubaganiriza nk'umubyeyi wabo icyo gihe kuki utategereje kubajyana ya mpamvu ntategereje kubajyana rero ntatekereje kubajyana mpamvu ntatekereje kubajyana nawe ndayikubwira ni ukuvuga ngo urabizi ko gufata umwana ukamujyana atagejeje imyaka irindwi ni ikibazo ntatekereje ndavuga ni nimbajyana n'ubundi ni hahandi uyu mugore azajya ahora ntera buri munsi ariko nimbasiga simbajye kure nkaba ndi hafi nkurikirana ubuzima bwabo hafi aho yego bazajya bagira agahinda ko nari mu rugo ariko bazajya bambona mu bundi buryo bwose bushoboka njye nuko nibazaga ariko ibyo nibazaga byarangiye n'ubundi atari ko bigenze birangira umugore abana banciyeho abumvisha uburyo ki
ntari se ngo bafite undi se nda najya mpura n'abana gutya mu nzira umwana kumva ibaze kumva umwana w'imyaka 5 6 gutyo arimo akubwira ngo we ntago uri papa ngo papa ngo papa wanje ni runaka barafite undi mugabo nyine yababwiye agenda guvuga ko ari ariwe se wabo bana nabwani nta kibazo mujye mumwubaha mukamusuzugura papa wanyu dore muri abana ko numvaga ko ari imyumvire y'abana kuko iyo utandukanye n'abana gutyo ari n'abatoya bafata uwo babona hafi bumva ko ari wese kumbi noneho naje kuganira n'umwana mukuru uwo mugore afite arambwira ngo mva ibyo byose barimo bakubwira ngo ni mama wabitubwiye natubwiye ko utakiri papa mu papa wacu ngo ari runaka uwo mugabo nyine si ngombwa wenda ko muvuga mu papa wacu ngo ari runaka ntabwo ntese yababwira mu buhe buryo ngo aratubwiye ngo wowe ngo waradutaye ngo nta kintu uzatumarira ngo nitwikundire ngo uyu ngo niwe papa nta kibazo ni mu mukunda ariko nanjye mujye munsura muze mu rugo nta kibazo kuko barazaga ku buryo nahashye hakuraho ibiryo abaha bakajyana mu rugo nabo bagateka bakarya ubwo umugore akimara kubibona gutyo yahise agira gute yahise abahindura arababwira ngo ntimuzongere gusubirayo nzongera nzagufata wagiyeyo nkagufata wagiye kuvugana n'uriya muntu tuzabipfa umwana twahura agataha agakubitwa umwana twavugana twahurira mu muhanda kuri uhura n'umwana wamugurira akantu nka kuri wamugurira ji yahitana yageza mu rugo bikaba ikibazo ko namuguriye ji bikaba ikibazo ko namuhaye wenda akantu utwo tuntu twose mbese bikaba ikibazo biza kugeraho abana nza kubasanga ku ishuri aho bigaga umugore amenye ko nahageze abana arabimura abajyana ahandi abajyana ku kindi kigo naje guhamagara rero mubyara we ndamuhamagara ndamubaza se uyu mukobwa wanyu ibintu ari gukora ni ibiki nyuma mwamugiriye inama se basi niba naratandukanye nawe ni ngombwa ngo yirwe abuza n'abana kwiga bajyana aho ashaka abahindura nabwa rero mumugire inama mumwigishe ibyo ntago ari byo uwo mugabo arambwira ati rero nanjye nabyumvise gutyo kuko yaraduhamagaye atubwira ko ngo wageze ku kigo ngo ukabona aho abana biga ngo abana ngo urangije ngo bagurira amabiswi ngo barataha bageze mu rugo ngo babimubwiye ngo ararakara ngo ahitamo kongera kubahindura bajyana ahandi ndavuga ntese basi wanshakiye amakuru ukamenya ahantu yabajyanye kwiga ni hehe umuhungu koko nk'uko nabimusabye yaragiye aramwinja amubwira amakuru yose aho abana yabimuriye ubwo mfata umwanya wo kujyayo ngiyeyo nsanga yabwiye diregitirise waho ko abana ngo ntemerewe kubareba cyangwa se ngo ntemerewe kugira aho mbasohokanira wenda nka kuri aho ujya ku kigo ugafata abana wenda ukaba wabajyana nko hanze wenda mukaganira hanze y'ikigo mukaganira ubwo sanga yarabimubwiye ndavuga rero ndi kubona ibi bintu nta kintu nabikoraho reka wenda ngishe inama mpamagare nongere mpamagare uwo nyirasenge kuko niwe muntu uri hafi ye niwe unamufasha mu buzima bwe bwose wenda hari icyo yabimfashamo namuhamagaye arangije arambwira ngumva ngo abana ngo kerekane witabaza ngo ribu bikaba ari ibigufashamo kuko twubungubu ngo abana ntabo tuzaguha ndavuga ntese niba koko muzi neza ukuntu kubyara bivuna mukaba muzi ko kurera bivuna amajoro naraye kwa muganga ndaye kuri abo bana amajoro naraye mbirukankaho mbagendaho mbakorera ngira gute nkarara ijoro nkakora amajoro n'amanywa ngo nimwe mwagakwiye kwanga ko mbonana n'abana banjye koko uwo mama arangije arambwira ngo umva ngo mbabarira cyane ngo uzagende ubiganireho n'umugore wawe none se ko mushaka ntiyemera kumpa umwanya ngo tuganire
ntiyemera ko tunahura ntiyemera basi no kumpuza n'abana nje ni iki nakora ahubwo mwebwe mubasha guhura nawe nimugira hano mugena tuhahurire tuganire mbone n'abana banjye menye ngo bameze bate menye ngo bangana bate menye ngo bafite iki kibazo ngoke ngo reka nkubwire giye nta kintu nabigufashamo ngo uzitabaze inzego zibishinzwe ngo uzagane RIB ngo izabigufashamo urukumva yari amaze kumpakanira umwana mukuru afite imyaka ingahe umwana mukuru wanjye afite imyaka 8 ngo ndamubwira noke murabyanze ati turabyanze nta kindi twagukorera ntacyo ariko agataho araho araho babanje kumbwira ngo nima nshaka abana ngo ningaruke mbane n'umugore ngo nsubirane n'abana nabwira nese basi ingeso ze yazicitseho murabizi ko yazicitseho kugira ngo wenda mbere anasubirana nawe ko nitunasubirana bizajya mu buryo bw'inyandiko byandikwe tumenye ngo ibi bintu nabisubiraho akabirengaho bizagenda bite ubwo umugore baramwegera baramubwira ibyo bamubwira bamaze kubimubwira arangije ati nta kibazo ariko naza akaza tuzahita dusezerana ndatekereza ndavuga nti uyu muntu uvuga ngo ninsubirana nawe ni uguhita dusezerana ni ukugira ngo noneho nkandamize mu buryo bushoboka bwose yitwaje ko dusezeranye ntaho najya kumurega ndetse ibintu byose azi ko biri mu masezerano byanditse twasezeranye ndavuga nti rero aho kugira ngo nongere ngaruke muri ubwo buzima ndakeka ubuzima nari ndimo nubwo ndimo ubu ngubu ubwo nari ndimo nibwo bwari bubi kuko icyo gihe buri muntu wese yarambonaga akavuga ati se ko warenzwe n'ibibazo byagenze gute umwana wese yagusobanura ibibazo neza kuko wumve ngo hari n'igihe byageragaho nkagenda nivugana bitewe n'ibibazo mfite ubwo uwo mama ndamubwira noneho rero niba muzi ko yahindutse koko ibintu bizagenda gutyo reka tuzabipange duhure tuganire tugire uko tubikemura naho twumvikane niba nanasubirana nawe cyangwa ntasubirana nawe twarabipanze turaganira igihe kigeze baravuga ngo ya ngo twabitekerejeho dusanga atari byo ngo reka agume kuriya nawe wigumire gutyo nta kibazo ari imiryango yabikubwiye ntoke ni sawa ariko nizere ko mugiye kumpa uburenganzira ku bana banjye ngo uburenganzira bwo uzabuhabwa n'amategeko bose kuki mutsimbaraye ku bana banjye niba muzi ko ari abanjye gute mutama simbabwiye ngo ngiye kubatwara nzajya nza mbarebe bisanzwe cyangwa se abohereze baze bandebe ariko nabo mbagireho uburenganzira nabo bamenye aho ise waba aho aba ngo umumama yagize gutya yambwiye ati mva wowe ukuntu wewe ugomba kubigenza shaka umuryango wawe natwe tuza n'uwacu ubundi abo bana niba mubagabana mubagabane ntoya ibyo kugabana abana ntabwo ari iby'abana ni bato ntibabuze amahirwe njyewe niba ari amafaranga yo ku ishuri ryabo nzanyatanga kurya nzangerageza uko nshoboye mbahe ubushobozi mfite barye ubwo nawe ashyireho hake nk'umubyeyi wabyaye nawe atubwiye ati nta kibazo ariko ibyo bigomba kubaho mwamuhaye uburenganzira ntabamenya abareba amenya aho bari nk'ubu sinzi ahantu bimukiye ntimushaka no kuhambwira gusa ibyo nabikora ntahamenye ntazi n'aho abana bari cyangwa bakurega kudatanga intego ntabyo bigeze bandega ntibyo babindega biba byarageze no mu buyobozi nkategekwa kuyitanga ariko nta hantu bigeze bandega b'ikintu bakoze ni ukunyima abana bambuza uburenganzira ku bana banjye ubu se nyuma ko wamusize nta mugabo yigeze umugabo kuba amufite ko aramufite kuko njye sinzi ukuntu nigeze kujya kuri Facebook mbona bapostinze amafoto nyine yo mu bukwe gutyo basezeranye mu murenge ndavuga ni wenda wasanga
ari ibindi wenda batari nabyo ndagenzura neza mpamagara wa mubyara we nakubwiye amama kurambira ati hambwa ati yarasezeranye ariko nubwo yasezeranye haga ibintu rwose ari byo abwa ntu ya ntimwimubuza amahirwe shaka kuba wenda ntarabaye amahirwe ye ariko akaba yabonye uwo umutima wishimiye ubwo nawe yaje nawe nyuma yaje gufata nimero yanjye ayiha umugabo we mugabo warampamagara umugabo w'umugore wawe so kenshi na kenshi bamumagaraga uwo mugabo yamamagaraga ntuka mbarambwiye ngo ariko ngo kiza we ngo genda ngo wambwa we ese unyise mbwa bigenze gute ngo ntakuzi ni nimero ko ari ubwa mbere nyibonye umva ngo nago se uri umugabo w'amahoro ndi umugabo ye ngo gumana ubwo bwa bwawe rero ok ni sawa ahita kupa aragenda nta kindi kintu yambwiye nyuma arongera ahamamagara twari turi ahantu mu nama ndamubwira nti uretse gatoya ninsohoka ndaguhamagara ngo sawa nsohotse ndamuhamagara arambwira ngo nagira ngo nkwibutse kurimbwa ibyo byonyine cyaragenda ndavuga nzaguhamagara mwene wawe ndamubwira nti se niba muzi neza ko nakiri kumwe nawe gute munteza umugabo we akirwa amamagara ntuka ngiye ko ntarabahamagara mbatuka ko nzi neza ko kuva natandukana nawe ko nta kibazo nigeze nteza gute ngiye mu nshaka kuntuka no kubera iki abwani arambwira ngo umva ngo ubwongo baba bagize agahinda ngo kuko baba bari kwifasha ibintu byose ngo kandi uhari none se ibyo nababwiye mwanze kubikora ngiye nzohereza amafaranga mu muyaga nyohereze gutyo gusa ngo agiye ahangaha ntazi aho agiye icyakoza cyo pe njyewe niba abyemera agiye yohereza abana wenda duhurire ku muhanda mbahereza ayo mafaranga bagende bahaha atoke ati nta kibazo ubwo rero warumbajije ko nta mugabo yashatse sibyo umugabo yaramushatse bari kumwe barabana nta kibazo njye ni na byiza kuko biba binshimishije kuba afite umugabo kuko ni byiza wenda njye nzajya nicara mvuge nti n'abo bana nubwo ntababona mpangayikishijwe no kutababona ariko wenda we ashobora kuzagira impuhwe za kibyeyi akavuga ati ndi kumwe n'abana reka ngire icyo mbafasha so ubwo rero ikintu kibabaje muri ibyo wenda abadukurikiye bashobora kuba bitarababayeho ngo babe babyumva ariko reka nkubwire umuntu wese wabyaye ntashobora kwibagirwa ko kubyara bivuna sibyo njyewe icyo nsaba ni uko niba banadukurikiye n'uwo mugore adukurikiye yampa uburenganzira nkibonera abana banjye kuko ibyo yankoreye birahagije kubisubiramo ntabwo bimwe sinanabishobora kuko birababaje cyane birababaje buriya iyo uri umuntu w'umugabo ukagera ubwo wumva ko urambiwe urugo rwawe nawe ubwawe ururambiwe biba byageze habi mba nabayeho nabi mu buryo bushoboka bwose mbaho mpangayitse mpangayikiye urugo mpangayikiye abana ngize gute none birangiye banabankuyeho neza neza ntago bishoboka ntagushoboka icyo nsaba ni uko niba ari abantu bakuru baba bene wabo baba ari nawe ubwe ku giti cye abitekerezeho agire ikintu abikoraho ni ukuri ndababaye rwose bidasubirwaho tutagiye kuri ribu nk'uko babikubwiye kuzabahabwa n'itegeko buriya rero ibintu byose si ukwihutira kujya kurega oya ntabwo ari ukwihutira kujya kurega kuko ushobora no kujya kurega wenda uzi ngo niho ikibazo cyawe kirakemukira ugasanga ahubwo nabwo bikomeye kurenza uko wabitekerezaga ko byakomera ushingiye ku iki so ukuntu mvuga ko byakomera njyewe bigeze kujya bamamagara bene wabo kuko nyine ngo ni abantu nyine bafite amafaranga bakomeye pe ntabwo ari abantu boroheje wenda ushobora kuba wumvise mbavuga ngo bene wabo ukagira ngo ni abantu boroheje ni abantu bakomeye bafite amafaranga bakize bigaragara njyewe bigeze kumamagara bantera ubwoba bambwira ngo umva ngo wowe niwongera kujya uri guhamagara ubaririza ibyo bibazo ngo ahantu tuzagushyira ntabwo uzahikura
Nyamamvu mvuga ngo kuri jewe shaha no kujya kurega ugasanga koko hahantu bambwiye bagomba kunshira simpikuye koko. Nyamamvu rero nirinze kugana izo nzego uganire kambyihorere wende igihe kizagera bihinduke. None uko nabitekerezaga siko bigenze siko byagenze. Ntamutegeye kingana icyo utari kumwe nawe. Ntandukanye nawe. So bra ko covid ibaye hashize aciyemo nk'imyaka ingahera kugira ngo 2022 2022 2024 ubwo ni aciyemo imyaka ine kuko twatandukanye covid ari bwikomeye cyane haciyemo nk'icyumweru barashyizemo yaguma mu rugo ya kabiri iraguma mu rugo ya kabiri irangiye nibwo natandukanye nawe kuko gihuwa nyarwanda bankangahe Kuvyo giye nababonye rimwe aho ngaho ngubwirane nabagiye kubareba ku ishuri nubwo nababonye ubundi nabwo twahuriye ku muhanda kwa kundi buri kugenda mu muhanda aye turahura nyine ubwo ni kabiri bundi biragoye ntago wabyumva we bitarakubayeho ntago wabyumva pe gusa nyine biragoye kwihangana nago bumva ari ibintu bigoye cyane Wari ko nta mundi mugore urashaka. Oya nta mugore ndashaka. Ntawe rwose. Mu myaka 4 itambutse. Muri iyo myaka 4 nta mugore mfite ndi genyine rwose ndi ibana nta kibazo mfite. Niko teganya kumushaka. Ah nibiba ngombwa wenda kuko mba mbona byaranteye ubwomba mbona nabona bibaye ngombwa na nabyihora nta bijyamo. Oya. Uko buriya bajya bavuga ngo umuntu ngo nta utinya ishyamba ahubwo atinya icyo barihuriyemo buriya niba ushatse umugore wa mbere uzi ko ari we ukunda ari we muntu wumva muri wowe wiyumvamo ari we byose byawe muri wowe so ibintu bikaza igihe kikaza kugera akaguhinduka akakubera mubi nta cyizere wagira cy'uko n'undi wese uzazana azakubera mwiza sibyo ubwo rero ibyo nabyo bigenda bintera ubwoba nkavuga nese Mana yanjye kuko ndamutse nshatse undi akambera nk'uyu ku wa mbere yambereye ese ndamutse muzanye so bikaba ibibazo noneho byo nabyitwaramo gute n'abo bana mfite nashyiramo n'abandi ubwo urukumva byari ibibazo biri kwivanga n'ibindi nyine kiri muto so ndi muto kuba ndi muto ariko nubwo ndi muto ababibona babona ko ndi muto nyine ku isura hakugiye ndi mukuru ubu ngubu imyaka mfite nyemera kuba ndi umuntu mukuru mbaye nta nashatse wenda haguma abo bana nkagira amahirwe nkababona kuko nicyo kibazo cya mbere mfite nkababona mba numva nakwibera gutyo ko ntacyo bintwaye ibyo bibazo ubaza nukomeza kubaza tuzagushyira ahantu utazikura ko bambwiye bumva rero umuntu ukurusha amafaranga tuzi benshi bagenda bagafunga ugasanga umuntu afunzwe nk'umwaka imyaka ibiri utazi ngo arazira iki ubwo rero nanjye aho kugira ngo wenda habe banamfungisha mbere nuko nishakira n'uwo mugati nishakira uwo mugati natwaza ibintu gahoro gusa icyo mbasaba ni uko nabo batekereza bagasubiza ubwenge nyuma bagatekereza akavuga ati uriya muntu koko akeneye kubona abantu wenda iyo umuntu ari icaye nkangaha nyine batubwira ku bye byamubabaje uko byagenda kose na madamu wawe yicaye aha yatubwira ibye byamubabaje wewe ngibyo byose nta kosa ujya wishinga kuri jyewe kuri jyewe mba numva wenda sinaya imbere ye wenda hari amakosa wenda mfite ariko kuri jyewe mba numva nta kosa mfite pe ntaryo kuko nagerageje uburyo bushoboka bwose kugira ngo yishime agaragare neza ariko byaranze birangira ndekeyaho nawe ubwe wenda mushobora guhura akakubwira ibindi buri muntu agaragaza uruhare rwe ntawe ugaragaza uruhare rw'undi ariko kuri jye ndumva nta kibazo pe ntaryo pe ntaryo utaba giti uti mbonye abana na kumva nyuswe ntabwo icyo kigo wagiyeyo na Dani Matisse yaramukimya nyine yarabanyimye yarabyanze arambwira ati
ababana nago byemewe ngo kubajyana hanze biki n'iki ngo nyina ni uzageza kubitorera bigababamo oya kuvuga ngo biga bata ariko babajyana ku ishuri bakajya kubacyura n'ubundi modoka ibajyana oya ni nyina ni nyina ubacyura ajyara abajyana kanabagarura cyangwa igiti bifuje ko utanga indezo nuri ntibyakunda kuko utabona abana cyangwa nibyo baba bakwifuza mukanga kuyitanga kuko utabona abana oya ikibazo si ukutayitanga kuko indezo kuyitanga ngomba kuyitanga kuko nabanjye nkorera ntabwo ari abundi navuga ngo ndarere undi ni indezo igomba guhabwa abana banjye nabo bakabaho neza ariko igicyo nifuza cya mbere nibabanyereke mbabone cyangwa se wenda nashaka ze iyo ndezo azayitware ariko niba ngiye hari igihe kigera nkifuza no kubabona mu maso gusa byonyine wenda nahagere nashaka wenda ntabwo ari kure ntabwo ari ahantu kure pe nubwo yambwiye ati ngwino duhurire hano ku muhanda mpereza amafaranga yo guhahira abana akaza nibazanye n'umwana umwe basi nkamureba byanakumva nyuzo ntabwo ubikanzemo abwiye abana ati uriya ntabwo ari papa ngo nawe ubitekerezeho oya njye numvaga ko ibyo ababwira n'ubundi ariko akunda ubutandukanye n'umuntu agifite umujinya akumva ko nta niba ari cyo yabonaga gihagaze we akabikorana umujinya kugira ngo wenda akumvishe ko yakwangishije abana wenda ugira icyo uhungabanaho njye nakomeje kujya mbwira abo bana nyine ko duhuye kuko mbere twarahuraga ibintu bitarahinduka ababwiye mwebwe nta kibazo tuzaduhura tuganire ariko n'uriya papa wanyu mumwubahe nta kibazo wowe babwiye se n'uwo babana niwe babana ariko icyo gihe bari batari abana n'ubu babanye n'uwo bari batanzwe baturanye n'ubundi bisa nk'aho ari umuntu bari basanzwe bafitanye umubano gutyo nawe wari usanzwe umuzi none njye ntabwo nari muzi gusa nyine namwumvaga namubonaga ko muri imwe nakubwiye muri za mesaje akohereza amafoto ye bari kumwe rimwe na rimwe bagiye ku Gisenyi ibyo byose nkabibona nyine ngiye bajya ku Gisenyi oya bajyagayo bakararayo ariko ayo mafoto yo nayabonye nyuma yo ku Gisenyi bayapostinze nyuma nibwo nayabonye bakaba biyataha agataha mu rugo gusa agataha akaza mu rugo nyine ese ubu ngubu umuntu akubwiye ngo ngiye Nyamirambo kwa bene wacu aragiye asize akubwiye ko agiye Nyamirambo kwa bene wabo arayeyo aracyo uramuhamagaye ate se ko warayo utagarutse byagenze gute tugiyeyo rero nagiye sanga hari umuntu bari bagiriye mu bukwe none baraye yongeye n'iryo wasigaye ku rugo naraye ku rugo rwabo hari ikindi wabikoraho se ubwo nyine yaragendaga muri ubwo buryo bakambeshya ko araye Nyamirambo abene wabo kandi yijyaniye n'umugabo we cyiza ndani ko witwa cyiza nitwa cyiza kadusoze ikiganiro ahangaha wenda wasanga adafite nimero yawe yiduhe kugira ngo niba yarayitaye ayibona guhamagare uzajye kureba abana reka rero nkubwire nimero yiwe yawe yanjye oke kanyigure 0 7 8 4 4 8 9 11 7 yego bityo bareba kino kiganiro rwose kifuza kuba wagira icyo umarira cyiza mu buryo bw'ubujyanama uko yabigenza ndetse no mu bundi buryo muhamagaje kuri iyo nimero yamamagara kuri iyo nimero nayisubiramo 0 7 8 4 4 8 9 11 7 hari ikintu nk'ibi byose byabaye hari ikintu ujya wibuka ukagitindaho cyane kurusha ibindi cyakubabaje ikintu njya nibuka cyambabaje mu buzima bwanjye biba bigoye buriya ikintu ntekereza nkumva ko kinambabaza cyane simbabazwa n'ibyo yankoreye kuko umuntu wese arahinduka koko ikintu kimbabaza ni uko atibutse ubuzima twaciyemo
nicyo kintu cyakimbabaza gusa ako uziko buriya hari igihe cyageze buriya mvuze ngo umuntu ashobora kurya urusenda akabaho ahubwo wabyumva igihe cyageze tugafata ibishyimbo tukabirisha urusenda byonyine gutyo gusa ukumva icyo gihe yari agifite umutima bikamunyura agatuza akabonye ibintu bitangiye kugeraho bitangiye kumera neza arahinduka nicyo kintu kimbabaza rero kuba ataratekereje ubuzima twanyuranyemo atekereza ibibi twasangiye yarangiza agahinduka ahinduwe n'ibyiza ari kubona nicyo kintu kimbabaza rwose urakoze cyane kandi komeze wihangane ntakundi nyine gusa nyine nawe niba hari ikintu abitekerezaho yihangane rwose simba mwaka ngo mbatware we nabanyereke mpure nabo nganire nabo bamenye nanjye mbamenye ubundi byo iby'indezo byo nta n'ikintu twakwiye kuba dupfa kuko birandeba ndabizi ko bindeba inshingano zanjye ariko nampuze n'abana tuvugane nabo nganire se baranditse mwihangamimere ko ari abawe ni ukuvuga ngo twagiye ku murenge kubandikisha ubwa mbere abo babiri ba mbere twagiye kubandikisha tubandikishije biza gupfa ngo birapfa nyine barongera babisubiramo muri sisiteme birapfa rero badusaba ko tuzagaruka nyine kubisubirishamo birangira tudasubiyeyo abo bandi babiri nabo bari batubwiye ko tugomba kujya kubandikisha kuko bavukiye nyine amezi icyenda nako amezi arindwi amezi arindwi kumva bamaze igihe mu bitaro muri Covese CHUK niho bari bari ubwo rero icyo gihe igihe cyageze cyo kujya kubandikisha bakiri kwa muganga tukibirukankaho tugeze no mu rugo nyine no kujya gushakisha ayo mibereho birangira tutagiyeyo abana bawe rero nk'ubwo ushobora kuzatinda ugasanga umugabo wenda yarabyandikishije aya nubwo yabikora nubwo yabikora bikuyeho ko ari amaraso yanjye wenda bajya bavuga ngo igihe kiragera n'umwana ubwe nawe agasobanukirwa ntabwo yazabura n'umubwira ati uriya ntabwo ari papa wawe cyangwa amateka yawe n'aya ngaya ibyo byose bibaho gusa nawe niba atekereza ari umugabo koko uzi ko abana n'abo bana kandi akaba azi ko atarabe mu buryo bw'amaraso kuba arabe ko nabe kuko abarimo kuko arimo arabarera ariko nawe atekereje akavuga ati abana koko naje mbasanga bafite se nawe yagira umugore w'inama akamuha uburenganzira nkajya nsura abana cyangwa se nubwo ntajya mu rugo rwabo nkavuga nti munyohereze abo bana duhurira aha ngaha urakoze cyane yego